Muraho neza abakunzi ba crypto n'ikoranabuhanga. Umunsi ndabagezaho ubusobanuro burambye ubutumwa bwatanzwe n'abashinze Pi Network aribo Nicolas Kokaresi na Cheng Deofan mu kwizihiza umwaka umwe ushinze hafunguwe Open Network ya Pi. Iri tangazo ryari rigamije kwizihiza umwaka umwe Open Network yatangijwe wa 20 Gashyantare 2025. Bavuze ko Open Network yabaye intambwe ikomeye mu mateka ya Pi kuko yahuje blockchain ya Pi ndetse n'umuryango w'abakoresha bemejwe binyuzwe muri KYC, bisobanura know your customer, kugenzura no kwemeza umwirondoro. Ikindi yahuje ecosystem ya Web3 aribwo bushya bwa internet bushingiye kuri blockchain ndetse buhuza n'isi yose yo hanze muri rusange. Bashimangiye ko mbere yo gufungura Open Network umuryango wa Pi wari umaze imyaka 6 wubaka ecosystem kugira ngo Pi izabe yiteguye ifite agaciro karambye kandi ishobora gukoreshwa mu buryo burambye. Bavuze ko kuva Open Network yatangira urugendo rwa Pi rwakomeje gutera imbere rujyanye n'icyerekezo cy'igihe kirekire aricyo kubaka cryptocurrency ihuza abantu bose ifite utility kandi ishobora gukoreshwa n'abantu benshi. Bashimangiye ko kwibanda kuri utility, mass adoption no kunoza uburyo abantu bakoresha platform ari byo bitandukanya Pi n'izindi blockchain ziri hanze hano zisanzwe. Mu mwaka umwe gusa ushize bavuze ko habaye iterambere rikomeye muri ecosystem activity, harimo guhuza no guteza imbere application, ibikoresho bifasha aba developers cyangwa se bamwe cyo twakwita abayiti bakora mu mushinga wa Pi no gutangiza udushya ku rwego rwa platform. Mu by'ingenzi byagezweho harimo AI assisted Pi App Studio, ni igikoresho gifasha mu gukora application hakoreshejwe artificial intelligence cyangwa se mu kuvuga ubwenge bukorano. Pi Network Ventures cyo nabyo ni mu byagezweho, iyo ni gahunda igamije gushora imari mu mishinga mishya yaba imito ndetse n'imini, cyo bita DEX, Decentralized Exchange, isoko ryo gucururizaho crypto ridafite ikigo hagati. Ikindi nicyo bita AMM cyangwa se Automated Market Maker, aribwo buryo bw'ikoranabuhanga bufasha mu gucuruza crypto mu buryo bwikora nta wundi muntu urimo urabukora. Mu buryo bwo gukora tokens bavuze ko mu mwaka utaha bazibanda kuri ibi bikurikira: kongera application n'amahirwe yo kubaka utility, guhuza ibikoresho bya Web3 n'udushya, gukemura ibibazo by'ingenzi nka digital identity, umwirondoro w'ikoranabuhanga, ndetse guhuza crypto n'isi isanzwe, guteza imbere interoperability, no kuvuga ubushobozi bwa system zitandukanye bwa gukorana, kunoza user experience, gutuma abantu barushaho kugira uruhare muri ecosystem. Nyuma y'ibi bibajije ikibazo gikomeye: kuki Pi isa n'itandukanye n'izindi blockchain? Nicolas yavuze ko Pi itandukanye kuko itigeze ikora icyo bita ICO, cyangwa se icyo dukunze kumva bavuga ngo ni initial coin offering, uburyo bwo kugurisha tokens mbere yo gutangiza umushinga. Ni ubuntu kuyicukura, niyo mpamvu icyo ngicyo kigira itandukanye n'izindi. Ikindi yubakiye kuri mobile, kuri telefone, kuvuga ngo ubucukuzi bwa Pi bubera kuri telefone, kuvuga ngo Pi yakozwe mu buryo buri designed ku buryo ubucukuzi bwayo bubera kuri telefone. Ikindi nicyo bita mainnet yayo ifite KYC yuzuye, ifite miliyoni nyinshi z'abakoresha bemejwe ku isi. Bavuze ko mu isi ya crypto hari ibihumbi by'amafaranga ya digital assets kandi trading ari byo byibandwaho cyane, ariko bibajije ikibazo cy'ingenzi kurushaho: niki abantu barimo gucuruza? Ese Pi iramutse ikorewe gucuruzwa bibaza ngo nicyo abantu barimo gucuruza. Bavuze ko ikibazo Pi yashatse gukemura atari gusa gukemura niba trading ishoboka, cyangwa se kumenya niba trading ishoboka cyangwa uko yakorwa neza, ahubwo ari ikibazo gikomeye kurushaho. Bati niki gikwiye gucuruzwa? Bavuze ko biroroshye gukora tokens nyinshi zidafite agaciro
zigashyirwa ku isoko zikatangira gucuruzwa ndetse zikagira volume nini cyane. Ariko niba izo token zidahuzwa n'ibintu nyabyo byo mu buzima busanzwe ntacyo byaba bimaze. Ikibazo gikomeye nk'uko babivuze ni ukumenya uko token zakoreshwa mu bikorwa by'ubucuruzi nyabwo. Kugura no kugurisha ibicuruzwa na serivisi, gushyigikira ibikorwa by'ubucuruzi n'umusaruro. Aha niho bavuze ko utility ari ingenzi, icyo twita utility kuba yakoreshwa. Banasobanuye ko Pi kuva mu ntangiriro yashyize imbere gukoresha Pi mu bucuruzi bw'aho abantu batuye, mu ma application, muri Pi browser, muri e-commerce, mu mikino, muri social apps, mu burezi. Bavuze ko token zigomba kuba ziri mu bicuruzwa nyabyo no mu mikorere nyayo, si mu buryo bw'imari gusa. Bavuze ko ariyo mpamvu apps zitsinda hackathon za Pi zisa n'izikemura ibibazo by'ubuzima busanzwe aho kuba zishingiye kuri DeFi gusa. Zundi DeFi ni iki? DeFi bisobanura Decentralized Finance, ni serivisi z'imari zikorerwa kuri blockchain nta banki hagati. Bashimangiye ku buryo bw'imari bufite agaciro gusa iyo bufite umusaruro n'ibikorwa by'ibintu nyabyo nyuma nyabwo. Basobanuye bavuga yuko ku bantu batradinga byoroshye, ariko kubaka uburyo token zakoreshwa mu bicuruzwa nyabyo no mu musaruro ari byo bigoye. Bakomeje bavuga ko kubaka trading byoroshye, ariko kubaka uburyo token zakoreshwa mu bicuruzwa nyabyo no mu musaruro ari byo bigoye. Ariko bavuze ko inzira igoye ariyo ifite agaciro kurushaho. Bemeza ko kugira web 3 igere impinduka nyayo igomba gukemura ibibazo by'uko blockchain ikoreshwa mu buzima busanzwe. Bavuze ko iyo inzira ishobora gutwara igihe kandi igasa n'itandukanye n'izindi, ariko ariyo nzira bahisemo kuva ku munsi wa mbere. Banasobanura ko Pi yemerewe kuba igerwaho na buri wese, idasaba amafaranga yo kuyicukura, ituma crypto ikwirakwira mu bantu benshi. Bavuga ko hari cryptocurrencies nyinshi zahisemo indi nzira, ariko bibajije bati kuki tutagerageza iyi nzira ya Pi kandi ku buntu. Bongeye bibaza ikibazo avuga ngo ubu network ya Pi iri gukora iki muri iki gihe. Basubije bavuga ko hari ibikorwa bikomeje kandi ari ingenzi ku byiciro bitandukanye by'abantu bari muri ecosystem ya Pi. Cyambere nuko KYC na migration biracyari ku isonga. Bavuze ko network izakomeza gukora ibikorwa by'ingenzi ku ba pioneers, cyane cyane KYC bisobanura no ya customer cyangwa se kugenzura no kwemeza umwirondoro w'umukoresha. Ikindi ni migration, ni ukuvuga ko imura Pi z'abantu zikava mu gice cy'agateganyo zikajya kuri mainnet ariyo blockchain nyamukuru ikora byuzuye. Bavuze ko KYC na migration bikiri ku isonga mu byihutirwa. Barimo kongera umubare w'abakorerwa KYC mu muvuduko mwinshi, gukuraho inzitizi ku bakoresha bari barafungiwe, kongera umuvuduko hakoreshejwe AI, artificial intelligence cyangwa se ubwenge bw'ubukorano mu buryo bwa KYC, gukomeza migration no guteza imbere cyangwa se gutegura second migration kugira ngo abapioneer benshi bashobore kwitabira byuzuye ecosystem ya mainnet. Banavuze ko bari mu nzira yo gutangira gutunganya KYC validators rewards muri iki gihembwe mu buryo butekanye kandi bushobora kwaguka. Ubwo iyo tuvuze KYC validator rewards, mabizi iyo twamaraga gukora ama KYC baratubwiraga ngo tushobora kwapplyinga ko aba validators. So bari abantu bashyizweho nk'aba validators bakorera hirya no hino mu bihugu byinshi bitandukanye, ko buri gihugu gifite aba validators bashobora kwifashishwa mu kwemeza umwirondoro w'abapioneer baturuka muri icyo gihugu, kuko abo bantu baba bashoboye kuba basobanukiwe uturere, imirenge ndetse n'aho abantu batuye, ndetse n'imiterere ya document cyangwa se amarangamuntu cyangwa se kubakoresha ama passport cyangwa se amaperime bari gukora ama KYC. Abantu bo mu bihugu bijye wabo aribo baba bashoboye kuba basobanukiwe
izo dokima zaho, ariyo mpamvu bagiye bashyiraho aba validators hirya no hino mu gihugu kugira ngo hirya no hino ku isi kugira ngo babashe kwemeza imyirondoro cyane cyane y'abantu babo bakomoka mu bihugu by'iwabo, hifashishijwe uburyo bwa artificial intelligence cyangwa se ubwenge bukorano, ubwenge buhangano, ariko nyuma hakaza n'icyo bita human mechanism, kuba umuntu we ku giti cye yaba hari agafatanya na AI mu kwemeza umwirondoro w'umupiyoniye. Ikindi bari kwibandaho ni ibikoresho by'abakora apps cyangwa se ibikoresho by'aba developers. Ku ruhande rw'abakora ama application bavuze ko barimo kugabanya inzitizi zo kubaka kuri Pi ndetse no kunoza ibikoresho cyangwa se tools no koroshya integration, harimo uburyo bwihuse bwo gushyiraho Pi payments, icyo bita Pi payments no kuvuga uburyo bwo kwakira no kohereza Pi mu buryo bworoshye, gukomeza gufasha aba developers gutangiza no kwagura ama utilities nyazo. Ikindi bari kwibandaho ni AI cyangwa se ubwenge buhangano n'ikorwa rya utility. Bavuze ko AI n'ikorwa rya utility nabyo biri mu by'ingenzi barimo kwibandaho, harimo kwagura App Studio kugira ngo abantu benshi babone uburyo bwo kuyikoresha, kongeramo uburyo bushya bwo kwishyura, kongeramo ubushobozi bwimbitse bwa AI, gufasha apps kuva ku gitekerezo zigera ku musaruro nyawo mu gihe gito ku rwego rwa network. Ku rwego rwa network aho ubwayo bavuze ko bakomeje guteza imbere nodes, arizo mudasobwa zifasha kubika no gucunga blockchain, gukora protocol upgrades, no kuvuga kuvugurura uburyo blockchain ikora, guteza imbere DEX functionality, gushyiraho liquidity pools, uburyo bufasha gucuruza crypto mu buryo bworoshye. Ibi byose bigamije gushyigikira application zikoreshwa by'ukuri n'umushinga wa Pi. Ikindi bari kwibandaho nicyo bita Pi Network Ventures. Bavuze ko Pi Network Ventures ikomeje gushora imari mu mishinga mishya no mu bucuruzi butandukanye hagamijwe guteza imbere utility nyayo n'umusaruro kuri Pi Network. Ikindi bagikomeje guteza imbere n'umuryango wa Pi. Basoje kino gice bavuga ko mbere y'iki kibazo bavuga ko Pi ikomeza gushyigikira umuryango wayo binyuze muri Pi Day, Pi Hackathons, ubucuruzi bwaho abantu batuye, amahugurwa n'itumanaho rigakomeza. Bakomeza gusobanura inzira, ibikoresho, milestones na ecosystem ya Pi. Pi ecosystem tokens ubundi ni iki? Iki kibazo nicyo cyakurikiyeho kibazwa kiti Pi ecosystem tokens ni iki kandi zateguwe zishingiye kuki? Muri make Pi ni iki, bajya kuzitegura bashingiye kuki? Basobanuye ko Pi ecosystem tokens cyangwa se icyo twita Pi tokens cyangwa se Pi zikorwa n'umuryango kandi zigatangirwa kuri Pi, zamaze gutangizwa kuri testnet kandi ubu bari gusoza uburyo bwo kuzitangiza kuri mainnet. Bavuze ko nubwo ikoranabuhanga ari ingenzi, ikintu cy'ingenzi kurushaho kuri mainnet ari design, uburyo zateguwe. Nicolas Kokaris yibukije ibyo yavuze mu kiganiro cya token 2049, aho yavuze mu gutanga tokens ari super power ya web gatatu. Ariko yavuze ko ikibazo gikomeye mu isi ya crypto ari ukudahuza hagati uko token zateguwe n'udushya nyakuri zigomba gushyigikira. Yavuze ko kuri network nyinshi token zikoreshwa cyane uburyo bwo gushaka imari. Murabizi token nyinshi zikunda gukoreshwa mu buryo bwa trading, ariko nubwo zishaka imari, imishinga myinshi ntibasha gutanga utility ifatika cyangwa udushya. Yisi iki kibazo structure program. Iki kibazo avuze ngo tukize structural program. None se igisubizo ni iki? Bavuze ko ikibazo ari iki: niba startups zidashobora gukoresha token cyane mu gushaka imari, kuki zakora token? Kandi niba gukora token bisaba imbaraga nyinshi, kuki umuntu yayikora? Bavuze ko hari ariho Pi itanga igisubizo gitandukanye n'ibyo izindi tokens ziba zishaka. Icyo Pi ishaka gushyira tokens mu buryo bwimbitse mu iterambere ry'ibicuruzwa n'udushya, gushyigikira utility kuko ari ituma blockchain iramba. Bavuze ko Pi ubwayo ari utility token
kandi ecosystem tokens nazo zishishikarizwa kuba zishingiye kuri utility. Tokens zo kubona abakoresha cyangwa se icyo bita user acquisition. Pi yashyizeho gahunda nshya yo gutanga tokens zishingiye ku gitekerezo cya tokens zo gufasha startups kubona abakoresha. Mu buryo busobanutse, umushinga utanga token. Iyo token ikoreshwa mu bicuruzwa nyabyo. Abakoresha babona token binyuze muri Pi launch programs, bakayikoresha muri product. Pi ubwayo ikoreshwa mu buryo mbese ikoreshwa muri ubwo buryo bwo gutunganya no gufasha iyo process. Bavuze ko Pi ifite miliyoni z'abakoresha ku isi, barimo abasanzwe muri crypto, ariko cyane cyane abantu basanzwe benshi bamaze gukora KYC. Ku bucuruzi, abakoresha bafite ireme kandi bafite global reach. Ni umutungo w'ingenzi cyane. Muvuga ngo kuba Pi ifite abantu benshi cyane bakoze ama KYC, ifite ama business yakoze KYB ubwabyo, bikaba byarageze hirya no hino ku isi. Icyo twakwita global reach ni umutungo ukomeye cyane kuri Pi. Ku ruhande rwa startups cyangwa se ya mishinga mitoya, hari kubona abakoresha mu ntangiriro birahenze cyane, ariko hakoreshejwe Web3 na ecosystem token za Pi, igiciro cyo kubona abakoresha kikagabanuka. Abakoresha bagira uruhare mu gutanga feedback, bafasha kugerageza product, bemeza niba koko product ikemura ikibazo cy'abantu. Abakoresha bagafasha kandi mu kugenzura quality cyangwa se umwimerere wa Pi ndetse na tokens barimo barakoresha. Niba product idakomeza gutanga utility n'ubwiza, abakoresha bashobora kuyivamo. Niba babona ko Pi itari gutanga utility n'ubwiza ubwayo bw'umwimerere, abakoresha bashobora kuyivamo. Bituma imishinga ishishikarizwa gukora service zifite agaciro. Ku ruhande rw'abakoresha, abakoresha bafite uburenganzira bwo guhitamo produit bashaka, nk'uko byahoze muri Web2 kuva kera. Ariko itandukaniro nuko bashobora kubona utility token binyuze muri Pi launch programs, kuri DEX no ku ma ANM, bakayikoresha muri product. Bavuze ko iyi design ihuza neza ubushobozi bwa Web3 n'ikorwa ry'ibicuruzwa by'udushya. Umwanzuro kuri iki gice, bavuze ko Pi ecosystem tokens, nk'uko ikibazo cyabajije ngo Pi ecosystem tokens ni iki? Pi ecosystem tokens si ugukopera model zisanzwe cyangwa se modeli zisanzwe. Bavuze ko bagerageje kwirinda uburyo bwa kera, kuko ibibazo byinshi bya Web3 byaturutse ku buryo token zateguwe mbere. Bavuze ko design izakomeza kuvugururwa uko ikoreshwa. Nanone Pi ishaka gushyigikira business zifite product za nyazo, aho gushyigikira abantu bashaka gukora token mbere bagashaka business inyuma. Bashimangiye ko nubwo hari ibibazo bya tekinike nka interoperability n'ibindi bisanzwe muri crypto, intego nyamukuru atari token ubwazo, ahubwo ari utility n'udushya nyakuri inyuma yazo. Nshatse kuvuga ngo iyo token irahari, irakoreshwa iki, akamaro kayo nakahe. Bakomeje hibazwa ikibazo kigira kiti, ni akahe kamaro ka Pi KYC? Kandi ni iki gikurikiraho? Ese KYC maze iki? Ese nyuma ya KYC harakurikiraho iki? Kuko aba pioneers cyangwa se abakoresha Pi network babizi, umuryango wa Pi umaze imyaka wubaka igisubizo cya Pi KYC cyangwa se no customer kumenya umwirondoro w'umukoresha, uhereye ku ikoranabuhanga ry'ibanze kugeza ku gushyirwaho imbonerahamwe y'ibicuruzwa no kubaka urusobe rw'abemeza umwirondoro, cyo bita human validators. Abo ni baba validators bavuze bari hirya no hino mu bihugu byo ku isi yose hirya no hino. Kubera ko abakoresha Pi bakwirakwijwe ku migabane yose, Pi KYC yagombaga gukora ku rwego mpuzamahanga. Cya kabiri, kugira ubunini cyangwa se scalability bwo kwakira abantu benshi. Hakabaho kurinda amakuru bwite y'abakoresha cyangwa se privacy protection. Ariko Pi KYC ntabwo igenzura gusa indangamuntu, inashyiramo sanction screening, kureba niba umuntu atari ku rutonde rw'ibihano mpuzamahanga, compliance check, kugenzura niba kuwo muntu yubahiriza amategeko agenga ubucuruzi n'imari. Kuki Pi yashoye imbaraga nyinshi cyane muri KYC?
harimo kurinda ubunyangamugayo cyangwa se integrity bwa network ya Pi ecosystem yubakiye kuri integrity, ni ukuvuga ngo irinda icyo bita ubunyangamugayo. Harimo gutuma buri wese ashobora kwemeza umwirondoro atishyuye amafaranga menshi, gufasha web gatatu cyangwa se internet ishingiye kuri blockchain kugera ku ikoreshwa rusange. Mu by'ukuri KYC ni kimwe mu bibazo bikomeye bitarakemuka neza muri web gatatu ku ma ecosystem menshi cyane cyane ku ma blockchain menshi. Icyiciro gikurikiraho ni kivuga ngo KYC nk'igisubizo gitangwa ku bandi. Pi irateganya gutanga KYC as a service, nka service. KYC nk'igisubizo gitangwa nk'umurimo. Ibi bivuze ko izatanga APIs cyangwa se APIs cyangwa se application programming interfaces, uburyo programu zitandukanye zishobora guhuza no gusangira service. Ubwo ni kwa kundi ushobora gusanga ari ahantu hari nka business zakoze KYB, ariko noneho zaba zifite API cyangwa se application programming interface, uburyo bwa programu bwo guhuza service za Pi, then ugasanga mu iyo service ushaka kuba wakoreramo KYC. Iyi ni mishinga web gatatu cyangwa ibigo bisanzwe bizashobora gukoresha ikoranabuhanga rya Pi KYC kuko bazaba babaye API. Icy'ingenzi, Pi itanga ikoranabuhanga, si amakuru bwite y'abakoresha. Niki gitandukanya Pi KYC subundi n'izindi KYC zose zijya zibaho mu madex hehe hose cyase no kuyandi ma blockchain? Cyazo kiribaza kiti niki gitandukanya Pi KYC n'izindi KYC zisanzwe? Icyambere nuko ikwirakwizwa mu rwego mpuzamahanga. Uburyo buhuza AI, artificial intelligence cyangwa se ubwenge buhangano n'abantu nyabo mu kugenzura. Shatse kuvuga ngo Pi KYC ikorwa mu buryo bibiri, hari artificial intelligence ndetse hakaba n'abantu banyabo abo twita aba validators. Harimo kugenzura indangamuntu, ibihano mpuzamahanga kuri uwo muntu uri gukora KYC, no kugereranya amakuru ku mbuga zitandukanye. Hari no kongeramo uburyo bushya nka palm print verification cyangwa se gusesengura ibimenyetso by'ikiganza. Mu gihe kizaza kuba Pi ifite abantu babarirwa muri za miliyoni bamaze gukora KYC, bizaba umutungo ukomeye cyane ku rwego rwa network. Mwisi igenda yuzura bots cyangwa se programu zigerageza kwigana abantu, ubwo bots cyangwa se n'ama robots n'aba AI agents. Ikibazo gikomeye kizaba ikihese, kizaba kivuga kiti ninde muntu nyawe? Pi ishaka kuba igisubizo kuri icyo kibazo. Kuki Pi yibanda kuri AI? AI ihuriye he na blockchain? AI cyangwa se artificial intelligence, ubwenge buhangano, iri guhindura uburyo agaciro cyangwa se value gakorwa ku isi. Ariko hari ikibazo gikomeye, niba AI ariyo ikora byinshi mu musaruro, ubutunzi buzagabanwa gute? Pi ibona blockchain cyangwa se ikoranabuhanga ribika amakuru mu buryo budahindurwa kandi bugenzurwa na benshi, nk'uburyo bushobora gukwirakwiza agaciro mu mucyo cyangwa se auditable, gukora ku gipimo kinini cyo twakwita scalable. Ikibazo cy'umusaruro usanzwe, kugira ngo ibikorwa by'ubukungu bijye kuri blockchain bisaba kumenya umwirondoro w'umuntu akaba ari verified cyangwa se icyo bita verified identity, kumenya nyir'umutungo ninde, verified ownership. Niyo mpamvu Pi yashoye imbaraga muri KYC. Umusaruro mushya cyangwa se ushingiye kuri AI powered applications programs z'igihe kizaza zizaba ari AI powered, zishingiye kuri AI native, zubakiye kuri AI kuva ku ntangiriro. Uyu munsi benshi bakoresha AI mu buryo bwa chatbots, ariko hari ibindi biri kuvuka. Muri ibyo biri kuvuka hari icyo twakwita social networks nshya, ama productivity tools, ama AI assisted workflows. Pi App Studio ni iterambere rya AI. Ahubwo tugeze ku gice cya Pi Studio ni iterambere rya AI. Pi yashyizeho Pi App Studio ifasha kubaka programu hifashishijwe AI cyangwa se artificial intelligence.
developer libraries cyangwa se amasomero ya porogaramu afasha abanditsi kubaka byoroshye mu rwego rwa strategy ndetse no mu rwego rwo gutanga umusaruro ufatika hifashishijwe AI. Ese mu strategy PI ikoresha harimo ayahe? PI ikoresha icyo bita bottom up approach, gutangirira hasi. Abantu benshi bubaka apps nubwo ubuziranenge butangana, bitanga amahirwe menshi. Ikora icyo bita top down approach, gutangirira hejuru binyuze muri Pi Network Ventures, ishoramari ku makipe yatoranyijwe neza ikanabafasha ku buryo bwimbitse. Hagati y'izo nzira zombi harimo icyo twakwita hackathons. Hackathons ni amarushanwa yo kubaka program, aba developer programs cyangwa se gahunda yo gufasha abanditsi. Ese ejo hazaza ubundi nahahe? Ejo hazaza cyangwa se distributed AI infrastructure. Pi ifite nodes zirenga 350. Izo ni mudasobwa zifasha gukora cyangwa se gukoresha network. Abantu benshi bakoze KYC irabafite. Ibi bishobora gukoreshwa muri distributed AI training, kwigisha AI hakoreshejwe imiyoboro myinshi aho kuba data center imwe. Ikoresha icyo bita inference cyangwa se AI ikoreshwa mu gutanga ibisubizo, reinforcement learning cyangwa se AI yiga igisubizo bitewe n'igisubizo ibona. Ibi bishobora kugabanya ingufu nyinshi zikoreshwa na data centers. Ibibazo byo kwibagirwa amakuru nabyo bikavaho kubera yuko yaba iri gukoresha AI ishaka ibisubizo mu bisubizo, hanyuma igafata amakuru ikayabika by'igihe kirekire. Ikibazo cyo kwibagirwa amakuru cyo bita catastrophic forgetting. Kindi nicyo bita global state bottlenecks, aho system imwe iba umutwaro. Nubwo hakiri ubushakashatsi bwinshi bukenewe, Pi iri gushaka kureba uko AI yakwigishwa mu buryo bwakwirakwijwe ku isi hose aho kuba ahantu hamwe gusa. Uruhare rw'abantu, ikintu gikomeye cyane Pi ifite ni urusobe rw'abantu bamaze kwemezwa umwirondoro, cyo bita verified humans. Abo bantu bashobora gutanga amakuru nyakuri cyangwa se amakuru y'ukuri mu kwigisha AI, gufasha mu gutoranya no gushyiraho umurongo amakuru agenderaho cyo bita data labeling, ndetse no guhembwa kiribito n'ibigo bibisaba. Kandi ibyo byose guhemba abagibigiramo uruhare bikorwa mu buryo bwa blockchain based payments, ni ukuvuga kwishyura hifashishijwe blockchain, ikoranabuhanga ribika kandi rikagenzura amakuru mu mucyo, ridashobora guhindurwa n'umuntu umwe iyo uhuje ibi bintu bitatu. Kindi bikoresha nicyo bita distributed computing, gukoresha imbaraga za mudasobwa nyinshi zikwirakwijwe ku isi hose. Verified human input, ubwitabire bw'abantu bemejwe umwirondoro. Blockchain based coordination, imicungire n'ubwishyu bikorwa na blockchain. Havuka uburyo bushya bwo kwigisha no kubaka AI, cyo bita artificial intelligence cyangwa ubwenge buhangano, ndetse n'ibikorwa remezo bya nyabyo. Gukemura ibibazo bikomeye by'isi bisaba igihe. Kugerageza gukemura ibibazo bikomeye ku rwego rw'isi yose n'urugendo rurerure, bisaba gutangira hakiri kare, kwigana, kwihangana, kubaka ibintu biramba kandi bigoye kwigana. Ikintu cyose gifite agaciro nyako, yaba ikoranabuhanga cyangwa se network effect, imbaraga zituruka ku mubare munini w'abakoresha, nticyubakwa mu ijoro rimwe. Pi ni iki yamaze kubaka subundi? Reka turebe ibyo Pi yamaze kugeraho bitanga imbaraga n'ubudahangarwa. Harimo system ya Pi KYC cyangwa se know your customer, kwemeza umwirondoro w'umukoresha. Harimo network y'abantu babarirwa muri za miliyoni bamaze kwemezwa umwirondoro, nodes zirenga 350. Ubwo ni computer ziri hirya no hino ku isi zifasha muri network ya Pi. Iyo tuvuze computer ntago ari izi laptops tugendana, ni ama super computers abafite imbaraga nyinshi cyane, ashobora gukora nk'ama data centers. Hakaba umuryango w'abantu babarirwa muri za miliyoni nyinshi bakurikirana kandi bitabira ibikorwa bya Pi.
ibi byose ntibyavutse mu ijoro rimwe, byafashe imyaka, byubatswe n'umuganda wose w'abapiyoniye. Muri make kubaka bisaba urugendo rurerure. Ku gice cya nyuma icyo twakwita AI infrastructure cyangwa se urugamba rurerure rwo kubaka ikoranabuhanga cyangwa se rishingiye ku bwenge buhangano, hari gutuma PAI igira uruhare rukomeye mu kubaka AI infrastructure. Kuvuga ngo mu ma AI harimo arubakwa mu za ChatGPT ndetse n'izindi. AI nayo iri gutuma igira uruhare rukomeye mu kubaka AI infrastructure cyangwa se ibikorwa remezo bya AI binyuze muri distributed systems cyangwa se systeme zikorera ku miyoboro ikwirakwijwe. Ni ibintu bigoye cyane, ariko niyo mpamvu bigomba gutangira kare, gukorwaho mu buryo buhoraho, kurebwa nk'urugendo rurerure, si inyungu y'ako kanya. Kureba kure, reba kure, tekereza kure. Iyo urebye ibyo PAI yamaze kubaka, umuyoboro mugari w'abantu bemejwe, imbaraga za mudasobwa zikwirakwijwe, blockchain ikoreshwa mu buryo cyangwa se kandi nanone mu bucyo, umuryango ufite engagement cyangwa se ubwitabire bukomeye, ubona ko hari urufatiro rukomeye rwo kugerageza ibisubizo bishya ku rwego rw'isi. Ubutumwa bwo gusoza twavuga ko twiteze ko ibi bisobanuro byafashije abapiyoniye kubona neza icyo PAI iri gukora, ingaruka bishobora kugira n'ahazaza h'urugendo. Twishimiye umwaka umwe wuzuye wa Open Network, igihe PAI imaze ifunguye Open Network yayo ku mugaragaro kugira ngo ikoreshwe ku rwego rusange. Urugendo rurakomeje, reka dukomeze twubake ejo hazaza hamwe na PAI Network.